mwiriweho bakundwa inshuti na bene data muteraniye hano abakozi b'imana bo mu nsengero zitandukanye kimwe ndetse n'amwe muteraniye hano n'abakurikiraniye kuri radiyo icyampa imigisha yesu kirisito mareka wisezerano ikabana na buri wese muri mwebwe ndetse ikabana nanjye ubwange kandi muri iri joro kirisito avugisha ubugingo bwacu umujyo umwe maze atwemerere dusobanukirwe buno bwiru bwo tugiye kuba duteze amatwi muri iri joro ubwiru bw'umwana w'intama afite amahemba arindwi n'amaso arindwi niyo mpamvu reka dusome mu gitabo cy'ibyayishuwe igice cya gatanu guhera ku murongo wa mbere kugeza ku wa karindwi ahatubwira muri uburyo bukurikira ni mu gitabo cy'ibyayishuwe mbonana na iyicaye kuri ya ntebe y'ubwami igitabo mu kuboko kw'iburyo cyanditswe imbere n'inyuma kandi gifatanishijwe ibimenyetso birindwi by'ubushishi mbona marayika wundi ukomeye abaririza nijwi rirenga ati ninde ukwiriye kubumbura kiriya gitabo no kumenya ibimenyetso bigifatanije ntihagire uwo mu ijuru cyangwa uwo mu isi cyangwa uyu kuzimu ubasha kubumbura icyo gitabo cyangwa kukireba ndizwa cyane nuko hatabonetse ukwiriye kubumbura icyo gitabo habe no kukireba umwe muri ba bakuru arambwira ati wirira dore intare mu muryango wa yuda, n'igishyitsi cya dawidi aranesheje ngo abumbure igitabo amenye ibimenyetso birindwi bigifatanyije nuko mbona hagati ya ya ntebe y'ubwami na bya bine no hagati y'aba bakuru umwana we ntamuhagaze usa n'uwatambwe afite amahemba arindwi n'amaso arindwi ariyo myuka irindwi y'imana itumwa kujya mu isi yose araza akura cya gitabo umukobwa kw'iburyo kwiyicaye kuri ya ntebe y'ubwami icyapa ubugingo bwacu imana ikabuhesha umugisha ijambo ryayo maze twemerere turisobanukirwe ni mwicare mwese nyamuneka mwebwe abateraniye hano isomo ryacu ni ubwiru bw’umwana w'intama afite amahemba arindwi n'amaso arindwi aha muri kino cyanditswe twarimo dusoma twumvisemo uburyo kuri iyi ntebe yo mu ijoro hariho uyicayeho uyu ni imana kandi ifite mu kuboko kw'iburyo igitabo gifatanishijwe ibimenyetso birindwi ni igitabo kandi cyanditswe imbere n'inyuma ariko gifatanishijwe ibimenyetso birindwi rero kino gitabo ni ingirakamaro cyane kugeza ubwo yaba mu ijuru yaba mu isi no mu isi nta n'umwe wabonetseyo wabasha guterura kino gitabo habe no kukibumbura iki ni cyo gitabo gihesha uburenganzira ku byo mu ijuru byose no mu isi ni igitabo cy'ubucunguzi iki ni igitabo ngirakamaro cyane cyo kiba mu kuboko kw'iburyo kw'imana igihe adamu yatakazaga uburenganzira ku bugingo bw'iteka ryose kino gitabo gihesha uburenganzira cyasubiye kwa nyiracyo by'umwimerere ariyo Imana. aho niho cyakomeje kuba icyo gitabo rero ku munsi wa nyuma ni ukuvuga ngo mu kinyagihumbi cya karindwi kino gitabo kigomba gukurwa mu kuboko kw'iburyo k'uyicaye kuri ya ntebe bw'ame kubera ko hariho igihe cyagenwe n'imana dushingiye ku buryo byavuzwa ahangaha mu gice cya gatanu mu gitabo cy'ibyayishuri hasabwe ko hagaragara umuntu utunganyeyo kuba yaterura kino gitabo ntiyaboneka mu ijoro no mu isi ni kuzimu no mu isi ntihaboneka ukwiye guterura kino gitabo habe ndetse no kukireba ngo amenye ibimenyetso bigifatanije. ikibazo twibaza ni iki none se yesu kirisito he nkumvise yuko yohana yarize cyane kubera ko nk'iyo wataboneka umuntu utunganye wo gutera kino gitabo ngo abumbure amenye ibimenyetso bigifatanyije ibi bintu byose n'abantu bose bari bazimiye kandi birimo abantu bagombaga gushiraho ndetse n'ibyaremwe byose ntibyagombaga gukomeza kubaho ibyo byari bishingiye ku itegeko ry'imana ko hagombaga kubaho ukurekarama iyo rero hataboneka ushobora gukora uko kurekarama byose na bose byari bishize uko niko bijya bimera mu rukiko iyo hari umutungo uri mu manza kandi hakaba hariho abantu benshi ari bo baragwa ba nyiri uwo mutungo ariko kubera ko uwo mutungo wafatiwe cyangwa se uri mu manza tukabona uburyo haba hakenewe ko mu rukiko hagaragara abantu bavuga ko ari bo baragwa ba nyiri uwo mutungo cyangwa se hakagaragara umuntu uvuga ko ari we nyiri uwo mutungo nuko ubu waba agomba kugaragara mu rukiko kubera ko haba hariho n'abandi bavuga ko ari bo ba nyiri uwo mutungo nuko iyo uwo atagaragaye mu rukiko atakaza uburenganzira bwose kuri uwo mutungo kabone n'ubwo yaba ari we nyiri uwo mutungo mu buryo bwemewe koko rero murumva ko buri kintu cyose kigira igihe cyacyo mu buzima kimwe ndetse no mu nkiko niko bimera no muri gahunda y'imana naho niko biri aha ngaha rero mu ijoro nabwo hari hakenewe mu rukiko rw'imana rwo mu ijoro hari hakenewe ko hagaragara nyiri ibyaremwe byose hari hakenewe ko hagaragarayo uwo ari ukwiye kuba yaterura kino gitongo ngo amenye ibimenyetso bigifatanyije bityo yisubize ibyaremwe byose yohana yarariraga cyane kuko hatari hagaragaye ukwiriye n'umwe nk'iyo atagaragara byose byari kuba bizimiye umurage w'imana wose wa wundi wahawe abana bayo wari kuba uzimiye ibyaremwe byose byari kuba bizimiye byose byari gusubira mu miterere y'uko byari bimeze mbere yo kurema rero by'ukuri ibyo ni agahinda gakomeye cyane kuri iyo hantu n'undi muntu uwo ari we wese watekereza nk'ibyongibyo ariko iyo niyo mibereho yari ihari imbere y'umucamanza w'amajuru yose ndetse n'isi yose none se yesu kirisito yari ari hehe yesu kirisito yarimo akora ukwingingira ari ahera cyane ari hejuru y'intebe y'ibongerero yicaye ku ntebe y'ibongerero yo mu ijuru mu rusengero rwo mu ijuru kubera ko ari umutambi mukuru mu rwego rwa merikisedeke ni umutambyi wo mu rusengero ruba mu ijuru kandi ni we winjiye mu rusengero rwo mu ijuru afite igitambo cye kandi afite n'amaraso y'igitambo ariyo yatambiye hano ku isi nk'umwana w'intama w'imana kandi aho niho yakomeje gukorera ukwingingira yinginga iyi myaka magana na yose imaze kurangira niyo hano mu batizi igihe yagaragaje kirisito imbere y'abantu yaravuze ati nguyu umwana w'intama w'imana ukuraho ibyaha byabari mu isi byanditse mu butumwa bwiza bwa yohana igice cya mbere umurongo wa makumyabiri n'icyenda nanone kandi ikindi gihe yongeye kumugaragaza ni ukuvuga ngo umunsi wakurikiyeho yaramugaragaje amugaragaza avuga ngo dore uw'umwana w'intama w'imana ibyo nanone byanditse muri Yohani igice cya mbere umurongo wa mirongo itatu na gatandatu icyo gihe nibwo bumvise yohana n'andere bamaze kumva yohana umatiza arimo avuga ibyo ngibyo babyumvise bijyanira na yesu bakurikira yesu kabone nubwo barabizera integuzi yo kuza kwambere kwa kirisito yohana umubatiza ariko bahereye ko bakurikira uwategurijwe ari we wari yesu wenda abantu bamwe na bamwe baratekereje bati ''yesu se'' agiye kujyana abigishwa Yohana ariko se abo ngabo mu bigishwa bigishwabayohana mu batiza bakurikiye yesu bari mu kuri yego rwose bari mukuri kubera ko yohana umubatiza yarimo amenyekanisha yuko nyuma ye hazaza umwe ko ndetse wadakwiriye gupfudura n'udushumi tw'inkweto ze ntungu igihe rero yamubonye yaramugaragaje amugaragaza nka wa wundi koko we yari yaravuze inshuro nyinshi ko ariwe uzagaragara hanyuma ye nuko amuvugaho agira ati yewe ndababatirisha amazi ariko ugiye kuza hanyuma yanjye ni niwe uzababatirisha umwuka wera ndetse n'umuriro none se ni bande bagombaga kuzakira umubatizo w'umwuka wera ndetse n'umuriro ni abakurikiye nde ni abakurikira integuza cyangwa yategurizaga ni abakurikiraga uwategurijwe ari we w'inazarete nitwitegereze ibyabaye ku munsi wa panekote aribyo kirisito yari yarabwiye abigishwa be ababwira ko bakwiye guha iyo rusange kugeza ubwo bazuzuzwa imbaraga ziturutse hejuru bakuzuzwa umwuka wera nk'uko ndetse yari yarabigishije nk'uko byanditse muri yohani igice cya cumi na kane umurongo wa makumyabiri na gatandatu ndetse na yohana cumi na gatanu umurongo wa makumyabiri na gatandatu byanditse no muri yohana cumi na gatandatu umurongo wa cumi na kabiri kugeza ku murongo wa cumi na gatanu aho naho yababwiye kubirebana n'umubatizo w'umwuka wera abibabwira muri ubu buryo bukurikira reka tubisome hano yohana cumi na kane makumyabiri na gatandatu aho avuga ati ariko umufasha ari we mwuka wera uwo data zatuma mu izina rya nge niwe uzabigisha byose abibutse ibyo n'ababwiye byose aha ngaha yari arimo ababwira ku kuza ko umwuka wera aribyo byasohoye ku munsi wa pantekote ni mu ndetse no muri yohana cumi na gatanu murongo makumyabiri na gatandatu wundi bushya uko Yesu abivuga umufasha naza uwo nzaboherereza ava kuri data ari we mwuka w’ukuri ukomoka kuri data azampamya kandi namwe muzampamya kuko uhereye mbere na mbere mwari kumwe nanjye. ndetse no muri iyo hana cumi na gatandatu umurongo wa cumi na kabiri ukageza kuri cumi na gatanu aravuga ati ndacyafite ibyo kubabwira byinshi ariko ubu ntimubasha kubyihanganira uwo mwuka w’ukuri naza azabayobora mukuri kose kuko atazavuga bwe ahubwo ibyo azumva nibyo azavuga kandi azababwira ibyenda kubaho uwo azanyubahiriza kuko azafata ku byange kuko azafata ku byange akabibabwira ibyo data afite byose ni ibyange nicyo gitumye mvuga nti azafata ku byange abibabwire rero muntu uvu buryo kirisito yavuze kuza kumwuka wera aziye bande aba agombaga kumwizera ba bandi bizeyeyo hano mubatiza mwumvise ibyababayeho kabone nubwo bari barizeye umuhanuzi ntumwa mesaje intumwa nk'integuza yo kuza kwa mbere kwa kirisito ibyo ntabwo byari bihagije kubera ko intego y'imana ituma imana ituma integuza ni ukugira ngo aharurire inzira uzaza nyuma ye rero kugira ngo abantu bize ugomba kuza nyuma y'integuza niyo mpamvu integuza iteka ryose ivuga kuwuzaza hanyuma ye kandi akigisha abantu ko bakwiye gukurikira uwo nguwo igihe azagaragara rero imigisha ikomeye cyane ihari ibigenewe ba bandi bakira uwategurijwe ahangaha imigisha ikomeye cyane yari Yesu kabone n'ubwo gukurikira ayo hano mu nabyo byari byiza ariko ntibyari bihagije kuko gukurikira integuza byari kugomba kugarukira igihe hagaragaye uwo yategurije igihe hagaragaye ibategujwe abari kumwe n'intuguza bose bagombaga kujyana n'uwategurijwe ariko mwabonye uburyo siko byagenze ntabwo abakurikiye hano iyo hantu mu matiza bose aribo bakurikiye Yesu bose mu yandi magambo rero niko dutaha uburyo ku munsi wa pane kote ntabwo bari bari aho ngaho ku munsi wa panekote ntabwo bari mu cyumba cyo hejuru abigishwa abantu iyo matiza bose ahubwo hari bamwe bo mu bigishwa abayeho hano iyo matiza ba bandi gusa bari barakurikiye yose ubinaza leta ariko abari basigaye mu bigishwa bayihano mu batiza bo basigaye batujujwe umwuka wera basigaye batabatijwe mu mwuka wera ndetse n'umuriro nkuko hano rero bibabwiye ati uje nyuma yange niwe ukomeye kunduta kandi azababatirisha umwuka wera n'umuriro ariko kugira ngo bakire ubumatizo n'umwuka n'umuriro ariwo wagombaga kuzanwa n'uwategurijwe bagombaga kubanza bagakurikira uwategurijwe bakamumenya yohana yabagaragarije uwategurijwe rero turabona ko babiri gusa mu bigishwa ba yohana aribo bakurikiye yesu mu gihe bose bagombaga kujyana na yesu igihe kimwe babwiye yohana dore wa wawundi wahamirije abantu benshi barimo baramukurikira kuruta bagukurikira rero abantu bakurikiye yesu bamwe bari barabanje kuba bigishwa ba mu batiza ariko si bose bari bamwe naho abandi bari barahereye ko bakurikira yesu bakimubona ari mu bukozi bwe rero yesu bahereye ko bamukurikira batabanje kunyura kuri yohana mu batiza abo ni abantu bamwe na bamwe abandi bo babanje kuba mu butumwa bwa yohana mbere na mbere nyuma bakurikirizaho kuba mu bwa yesu umugisha ukomeye cyane uba mu bakurikira ubutumwa bw'integuza ni ugukurikira ubutumwa ndetse n'intumwa iba yarategurijwe bagakurikira ubutumwa bw'uwategurijwe nyuma ukaba umugisha ukomeye cyane kuri babandi babanje kwakira integuza rero uwategurijwe aza ahashingiwe ku buryo byavuzwe n'integuza ko hazaza uwo nguwo yari yaravuze ko agomba kuza hanyuma ye ariko ni mwumvanga ibivugwa mu gitabo cy'ibyakozwe cumi n'icyenda umurongo wa mbere ugakomeza ari ariko rino paul anyura mu bihugu byo haruguru asohora muri efeso asangayo abigishwa bamwe arababaza ati mwahawe umwuka wera mutangiye kwizera baramusubiza bati ntabwo twari twumva yuko umwuka wera yaje ni aba bantu bari bamwe bo mu bigishwa ba bayihano matizo nta nubwo bari bazi ko umwuka wera ahari nta nubwo bari bazi yuko umwuka wera yamaze kumanuka ku munsi wa kote kandi ko imana yarimo yuzuza umwuka wera abizera yesu kirisito bose babana ibyaha byabo byerezwa amaraso y'umwana n'intama ariyo maraso y'umwamiyesu kirisito naho se byagenze biti angara aravuga ati paul arababaza ati mu batizo ki baramusubiza bati umubatizo wa Yohani ni mwumvamva barabigishwa bayo hano umubatizo integuza paul ati yohana yabatije umubatizo wo kwihana abwira abantu kwizera uzaza hanyuma ye ari we yesu kirisito inyigisho z'integuza aba ari izivuga ko abantu bakwiye kwizera uzaza hanyuma ye kubera ko niho haba haje imigishayimana iziye ishyanga riba ririho muri icyo gihe rero mu gihe cy'iherezo dufite nabwo isezerano ryo kuza kwa kirisito kandi mu kuza kwa kirisito mbere habanza kugaragara integuza yo kuza kwa kabiri kwa kirisito akaba ariwe ubanza kwigisha kugira ngo bizere uzaza hanyuma ye akanavuga yerekana uko ngo utegurizwa azaza ariwe uzazana kandi iyi migisha nyinshi y'imana kugira ngo bityo abapfiriye muri kirisito babashe kuzuka bari mu mibiri itabora natwe bariho turi bazima tubashe guhindurwa kandi tugire umubiri w'iteka ryose natwe kubera ko twese tuzagira umubiri w'iteka ryose kandi tuzagira ishusho n'imisusire by'umukundwacu umwamiyesukirisito ndetse paul akatubwira yuko ibyo bizaba mu gihe cy'iherezo na yesu ubwe abivuga yuko ibyo bizaba ku buhe munsi ku munsi w'imperuka reka tuze tubyumve ibyo yesu atubwira byanditse mu butumwa bwiza bwa yohana igice cya gatandatu umurongo wa mirongo ine aho ngaho niho abitubwira muri ubu buryo bukurikira kuko icyo uwanumye ashaka ari iki ni ukugira ngo umuntu wese witegereze umwana ko ahabwe ubugingo buhoraho nanjye nzamuzure ku munsi w'imeruka ese ni ryari kirisite avuze ko azasoza umuzuko bapfuye bamwizeye avuze ko ari ku munsi w'imeruka none se umunsi w'imeruka nuhuhe ibyo turayibwirwa muri Petero wa kabiri igice cya gatatu umurongo wa munani no muri zaburiya mirongo icyenda umurongo wa mirongo ine hatubwira yuko umunsi umwe ku mwami ari imyaka igihumbi kandi imyaka igihumbi ari nk'umunsi umwe ni ukuvuga ngo umunsi umwe ku mwana mubere mwa bantu ungana ni imyaka igihumbi niyo mpamvu rero igihe pawuro yavuze ku birebana no kuza kwa mbere kwa kirisito n'uburyo imana yavugiye muri kirisito aho ni mu Rwanda rwandiko yandikiwe abaheburayo igice cya mbere umurongo wa mbere n'uwa kabiri avuga ati kera imana yavuganiye nabasabwo kuzamukanwa kabahanuze mu bihe byinshi no mu buryo bwinshi nawe muri iyi minsi y'imperuka yavuganiye natwe mu kanwa k'umwana wayo uwo yashyiriyeho kuba umurago wa byose ari nawe yaremesheje isi cyangwa se si isanzure rero mwumvise yuko imana ivugiye muri pawulo yuko imana yavugiye mu bahanuzi bayo mu isezerano rya kera nyuma yahivugira mu mwana wayo yesu kristo kandi atubwiye yuko byabaye ryari muri iyi minsi imperuka nuvuga ngo pawulo yarimo agaragaza yuko muri ya minsi kristo yari ari ku isi kandi akaba yari hagati mu ishyanga rye arimo abwiriza bari bari mu minsi y'imperuka none ubu ngubu bamaze gushira imyaka ibihumbi bibiri byibuze rero mu kanya gatoya tugiye gusobanukirwa ibyo ngibyo kandi tugiye kumva by'ukuri uburyo bari bariho mu minsi y'imperuka igihe yesu kirisito yari ari ku isi ahangaha ndetse petero arabitubwira mu gitabo cy'ibyakozwe n'intumwa igice cya kabiri wa cumi na kane ugakomeza hari ku munsi wa panekote ubwo bujujwe umwuka w'imana petero aravuga ati ariko peteri ahagarana nabo cumi n'umwe ababwiza ijwi rirenga ati yemwe mwe bagabo biyudaye nabatuye rusare mu mwese mwe ibi mu bimenye kandi mwumvirize ayo magambo yanjye aba ntibasinze nk'uko mwibwira kuko ubu ari isaha ya gatatu uyu munsi ni ukuvuga ngo byari hagati y'isa mbiri n'isa atatu za mu gitondo ahubwo ibi murebi byavuzwe n'umuhano uziyoweli ngo imana iravuze iti uku niko bizamera mu minsi y'imiruka nzasuka ku mwuka wanjye ku bantu bose kandi abahungu n'abakobwa banyu bazahanura n'abasore banyu bazerekwa ndetse n'abakambwe baba barimo kandi n'abagaragu banjye nabaja banjye muri iyo minsi nzabasukira ku mwuka wanjye bazahanura ese ni ryari imana ivugiye mu mpanu ziyoweli ko imana izasuka umwuka wayo ku bantu bose avuze ko ari mu minsi y'imperuka kandi ku munsi wapanne kote muri kiriya gihe cy'abigishwa ba Yesu jesucristo imana yarimo isuka mwuka wayo ku bantu bose ari bo bantu ijana na makumyabiri bari bateraniye hamwe basukirwa umwuka wera aho niho umwuka wari wari urimo ku bantu bose abantu bose bari bize kirisito nk'umucunguzi wabo kandi ibyaha byabo byerejwe amaraso ya isi kirisito nyuma yo kwakira umwuka wa kirisito uko niko byagenze maze mu muntu hakorwamo kuvuka gushya ko kuvuka gushya gukorwa mu muntu bimukorwamo mu gihe umuntu yakire kirisito nk'ucunguza ibyabyo bikarizwa amaraso ya kirisito maze uwo muntu akakira umwuka wa kirisito niyo mpamvu rero umwuka wa kirisito ari ingirakamaro cyane ko yinjira mu bugingo bwacu mu gihe twebwe twagenewe kubamo nk'uko byabaye ingirakamaro kuri ba bandi babayeho mu bisekuru n'amadisipasasiyo yatambutse mwumvise rero uburyo ukuza k'umwuka wa kirisito kuba mwizera ni isezerano n'ubundi rihari kuva mu isezerano rya kera ni ukuva mu isezerano rya kera tugenda twumvamo iri sezerano ni ukuvuga ngo rero ntago ari ikintu icyagaragaye gusa imana itara ko kizagaragarizwa hagati mu ishyanga ry'abaheburariyo imana ndetse yari yaravuze mwumva uko byanditse mu migani igice cya mbere umurongo wa makumyabiri na gatatu nimuhindurwe n'imiburo yanjye dore nzabasukaho umwuka wanjye nzabamenyesha amagambo yanjye ntimwumva no mu migani iyo ngiyo naho tuhumvise uburyo hatubwiye ku kuza k'umwuka wera kandi mwebwe niba ujya gusoma mu isezerano rya kera mwatahuramo mwasangamo n'ubundi isezerano ryo kuza k'umwuka w'imana ari we mwuka wera none se bigenda bite iyo umuntu yakiriye umwuka wera ari wo mwuka w'imana kubera ko icyo uwo muntu yaba yakiriye aba ari ukuvuka gushya nk'uko kirisita wibwene kodemu byanditse muri iruhande igice cya gatatu aho yamubwiye ati ni ukuri ni ukuri ndakubwira yuko ari ngombwa kuvuka ubwa kabiri reka tubisome muri yohani igice cya gatatu ndetse ni ku murongo umurongo wa gatatu ugakomeza avuga ati ''yesu aramusubiza ati nukuri nukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe ubwa kabiri atabasha kubona ubwami bw'imana'' nvuga ngo ntabasha kubusobanukirwa ntiyabusobanukirwa icyo uwo muntu atekereza ni uko kwizera kirisito no kwakira umwuka we yibwira yuko ari irindi dini ari inzira y'idini cyangwa se ari agatsiko k'idini uwo ntasobanukirwa ibirebana n'ubwami bw'imana nikodemu aramubaza ati mbese umuntu yabasha ate ubyarwa ashaje akuze Yakongera agasubira mu nda ya nyina akabyarwa yesu aramusubiza ati ni ukuri ni ukuri ndakubwira yuko umuntu utabyawe n'amazi n'umwuka atabasha kwinjira mu bwami bw’Imana. ntago yakwinja muri muribibanga wa kristo cyangwa se mu itorero ry'umwami yesu kristo kubera yuko irembo gusa ni mu, mu kuvuka ubwa kabiri kwizera kristo ibyaha byacu bikezwa n'amaraso ya kristo kandi tukakira umwuka wiwera aho niho umuntu aronyera umubiri we wa teufaniya ari wo mwuka we wa teufaniya wo muri demansiyo ya gatandatu rero iyo umuntu apfuye ku birebana n'umubiri we ufatika uwo muntu ajya muri paradizo akajya gutura muri uwo mubiri wa teufaniya ari wo mubiri usa n'uyu wacu waha ku isi ariko wo ni uwo mu yindi demansiyo mu kindi kirere uwo muntu akajyanwa aho ngaho n'abamarayika b'Imana aho rero niho hari abizera kirisito mu bisekuru byatambutse abakiriye ukuvuka ubwa kabiri hanyuma imibiri yabo ifatika ikaza gupfa abo ngabo bazagaruka bari mu mibiri w'iteka ryose ku munsi wa nyuma ku munsi w'imparuka bazazukira mu mubiri w'iteka ryose umubiri w'iteka ryose kandi bazagira ishusho n'imisusire wacu by'umukunrwacu Yesu kirisito naho twebwe abariho turi bazima tukaba twizeye kirisito ibyaha byacu byarerejwe amaraso ya kirisito kandi tukakira umwuka wa kirisito kandi tukaba twarakiriye kuvuka ubwa kabiri tuzahindurwa rero mwumvise yuko ibyo kirisito yakomeje gukora n'iki yakomeje kurema ishyanga rishya kubera ko ishyanga rya kera ryatangijwe na adamu ryatakaje ubugingo bw’iteka ryose none ubu yesu kirisito niwe itangiriro ry'ibiremwa bishya ibyayishyuwe igice cya gatatu umurongo wa cumi na kane hatubwira yuko kirisito we ibanze itangiro ry'ibyaremwe n'imana iyi biremwa bishya ari byo birema biremwa byabanjirijwe na yesu kandi gukomerezwaho kw'ibyo biremwa abizera kirisito bose nk'umucunguzi wacu ibyaha byabo bikerezwa mu maso ya kirisito aho bakakira umwuka wera uko niko byagiye bigenda muri buri gisekuru aho kirisito yakomeje guhamagara kusanyiriza hamwe intore ze abana be kandi yakomeje kurema iri shyanga rishya. we rero agereranya ashushanya iryo shyanga rishya abageranya n'intama byanditse muri iyo hantu igice cya cumi nk'uko abitubwira muri buryo bukurikira umurongo wa cumi na kane kugeza ku cumi na gatandatu nige mwungeri mwiza kandi menye izange izange zikamenya nk'uko data amenya nange nkamumenya, kandi mfira n'intama zanjye mfite n'izindi ntama zitari izo muri uyu mukumbi bivuga ngo abungabunga ntago ari abaheburayo izo nazo nkwiriye kuzizana zizumva ijwi iryange kandi zizagira umukumbi zigire n'umwungeri rero mwumvise uburyo hagati mu banyamahanga Imana yagombaga kuba ifitemo intama yagombaga guhamagara kandi zikumva ijwi rye kuko yaravuze ati intama zanjye zumva ijwi ryanjye kandi zikankurikira kandi uw'imana yumva ijwi ry'imana none se ni gute yagombaga guhamagara kandi agakusanyiriza hamwe intama ze ibyo tubibona hagati mu ishyanga ry'abibura y'uburyo yamaga agakusanyiriza hamwe intama yarafite aho ngaho ni nako muri buri gisekuru mu banyamahanga yakomeje guhamagaramo akusanyiriza hamwe intama ze azishyira mu mukumbi we ariwo mu itorero rye nk'umubiri w'ibanga ugizwe na bizera kuri kino gishushanyo mbonera cyifashishijwe na revera william marion buranamu yabikoresheje mu butumwa bwitwa igihagararo cy'umuntu utunganye no mu butumwa bw'ibisekuru birirwa iby'itorero ry'abanyamahanga iki gishushanyo mbonera tugifiteho itorero rya yesu kristo rishushanyijwe nka piramide cyangwa se umusozi aha turahabona igihembwe cy'abigishwa ba yesu nyuma tukabona ndetse igihembwe cya mbere cyangwa se igisekuru cya mbere cy'itorero ch ry'abanyamahanga aha niho pawulo yabaye marayika mesaje w'iki gisekuru cya mbere ari cyo cyasohorejwe muri aziyo yo hagati paulo yashatse kujya i bitiniya ariko kristo aramubuza amwohereza imasedoniya amwereka umugabo wo munye masedoniya warimo avuga ati nyamuneka ngwino i imacedonia udufashe hanyuma tukabona uburyo mu gihe cya bino bihembwe birindwi byo hagati mu banyamahanga christ niba akomeje guhamagara akusanyiriza hamwe intama ze akoresheje ari muri ba mesaje yabaga yatumye kubera ko igihe christ yapfuye akazu kakazamuka ajya hejuru yakomeje kuba mu mwanya wo wo mu ijoro arimo yingingira intama ze zose arimo yingingira buri muntu wese ufite izina rye ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana n'intama ari we wagombaga kubanza kuzana mu isi akayigaragariza mu mubiri wa kimuntu afite ndetse n'umwuka w'iyi si uwo umuntu yakira awukomoye kuri papa na mama ni uko nyuma uwo muntu kubera ko ubugingo bwe ari ubugingo bukomoka ku mwana aba ari imbuto y'imana urubyaro rw'imana nk'ubugingo bw'imana uwo muntu rero aba akeneye kuvuka kundi gushya uwo muntu agahura na gahunda y'imana y'agakiza n'ubugingo bw'iteka ryose uwo muntu agahura na kristo maze akakira kristo nk'umucunguzi we ibyaha bye bikezwa n'amaraso ya yesu kristo kubera ko amaraso ya yesu kristo ni yo atwezeaho ibyaha byose maze uwo muntu akakira umwuka wa kristo uko ni ko hakorwa kuvuka gushya mu muntu kandi uwo muntu akaba yakira umwuka wo mu ijuru umwuka wo muri dimasiyo ya gatandatu uwo ni we mwuka umurinda ukamurinda nanone kandi uwo niwe witwa mureka witeka utera inkambi kuba mwubaha bamutinya kugira ngo abe rero kiriso yakomeje gusoza uwo murimo kandi yakomeje guhamagara intama ze yakomeje kandi kuzishyira imbere mu mubiri w'ibanga ugizwe n'abiyizera ariryo torero rye rero umuntu ntabwo ariwe uvuga ngo ndifuza kuba umwana w'imana ntoya uwo muntu aba ari umwana w'umuhungu cyangwa se umukobwa w'imana icyo uwo muntu aba akeneye ni ukuvuka ubwa kabiri akizera kiriso nk'umucunguzi wacu akanda kakira umwuka wera ibyo ni byo christian yakomeje gukora muri buri gisekuru arimo yingingira ari mu ijuru maze akigaragariza umwuka w'iwera ari muri ba mpayika wa message be maze aba arimo agahamagara akusanyiriza hamwe intama muri buri gisekuru igisekuru cya mbere cyasohorejwe muri aziya yo hagati igisekuru cya kabiri gisohorezwa mu bufaransa igisekuru cya gatatu gisohorezwa muri lande ndetse no mu bufaransa igisekuru cya kane gisohorezwa muri irirande na ekose igisekuru cya gatanu gisohorezwa mu budage aho ni mu gihe cya ruteri kuko ruteri niwe wari mesaje w'icyo gisekuru nayo igisekuru cya gatandatu gisohorezwa mu bwongereza intumwa yaho yabaye wisireyi naho igisekuru cya karindwi gisohorezwa muri amerika amajyaruguru intumwa yaho yabaye revera william buranamu naho nyuma yaho hakurikiraho iki niyo mpamvu tubona uburyo hamaze kuzura cyangwa se hamaze kurangira ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga ibyo ni ibisekuru bijyanye n'ibi bihe byahera urusengero rw'umwuka rwa kirisito kubera ko kirisito icyo yakomeje kubaka ni urundi rusengero rushya urusengero rushya rwubakirwa imana kugira ngo imana iruturemo umwuzuro wose ibyo kandi bivugwa na paul mu rwandiko rwe yandikiye abefeso igice cya kabiri reka dusome kino cyanditswe ni icyanditswe ngirakamaro cyane ni ukugira ngo tumenye ibyo kristo yakomeje gusohoza kuva igihe iyo ajya mu ijuru igice cya kabiri umurongo wa cumi n'icyenda ugakomeza haravuga ati nuko ntimukire abashyitsi n’abasuke ahubwo muri ubwoko bumwe na bera ndetse muri abo mu nzu y'imana umuryango w'imana ese nuhuhe muryango tubarirwamo iyo tumaze kwizera kirisito ibyaha byacu bikizwe n'amaraso y'umwana n'intama kandi tukakira umwuka we wera tuba tubarirwa mu muryango w'imana umuryango wo mu ijuru kandi iyo niyo gahunda we yakomeje kugenda asoza yakomeje kurema irindi shyanga rishya undi muryango mushya ufite ubugingo bwiteka ryose aravuga ati kuko mwubatswe ku rufatiro rw'intumwa n'abahanzi ariko kirisito y'esu niwe buye rikomeza imfuruka muri we inzu yose iteranijwe neza ni ukuvuga ngo arimo arubaka inyubako muri we inzu yose yubatswe neza irakura ngo ibe urusengero rwera mu mwami Yesu iyo nyubako ni urusengero rwera mu mwami kugira ngo bigende bite muri we namwe murubakanwa kugira ngo mube inzu yo kubabwamo n'imana mu mwuka uru ni urusengero mu mwuka rusengero rwubakishijwe abantu kandi muri urwo rusengero niho imana izatura mu mwuzuro wayo wose mu gihe rero akirimo yubaka runo rusengero we agenda yigaragaza mu muganura w'umwuka wera arimo asoza kuvuka gushya mu bantu ari bo baza bagahinduka nabo abubatse abagize runo rusengero rwo mu mwuka w'iryo torero ry'umwamiyesu kirisitu mubahe burayo naho pa arongera akatubwira igice cya gatatu umurongo wa gatanu nuwa gatandatu agira ati kandi koko mose yakiranukaga mu nzu yayo hose nk'umugarago kugira ngo abe umugabo wo guhamya ibyajyaga kuvugwa hanyuma ariko kirisitu akiranuka nk'umwana utwara inzu yayo iyo nzu yayo ni twe inzu y'imana niyihe ariyo kirisitu arimo ni twebwe ni ukuvuga ngo ni itorero Yesu ukirisitu iyo nzu yayo ni twe niba dukomeza rwose ubushizi bw'amanga n'ibyiringiro twiratana ni mwumva ni ukuvuga ngo arimo arubaka inzu arimo arubaka umuryango irindi shyanga rishya rifite ubugingo bw'iteka ryose rero kugira ngo twakire ubugingo bw'iteka ryose mwabyumvise habanza kwakirwa kuvuka gushya umuntu akakira umwuka wa kristo bityo akakira umwuka wa tewufoni yo muri dimasio ya gatandatu nyuma yaho ku munsi wanyuma nkuko kristo yabivuze ati nanjye nzamuzure ku munsi w'imperuka uwmuzuka uzaba ku munsi wanyuma umunsi w'imperuka kandi uwo muzuko niuwwabapfiriye muri kristo naho twebwe ariho turi bazima tuzazirwa no guhindurwa kwiyi mibiri yacu none se umunsi w'imperuka niuwhe twamaze kubyumva yuko iminsi y'imeruka yari yaratangiye muri irya minsi ya yesu n'abigishwa kubera ko umunsi umwe ku mwami ni nk'imyaka igihumbi kuri twebwe rero iyo havuzwe iminsi y'imeruka haba havuzwe ibinyagihumbi bya nyuma ari byo ikinyagihumbi cya gatanu ikinyagihumbi cya gatandatu n'ikinyagihumbi cya karindwi igihe yesu yari afite imyaka iri hagati y'ine ndetse n'irindwi nibwo hatangiye ikinyagihumbi cya gatanu nuko rero hatangiye iminsi y'imperuka muri irya minsi ya yesu kristo yeah, ni yo mpamvu imana yari mivugira muri yesu kristo muri irya minsi y'imperuka rero dutahuye iminsi y'imperuka iyariyo ndetse twumvise ibyo petero yavuze n'ibyo paulo yavuze babivuga ku minsi y'imperuka ko yari yaratangiye muri kirya gihe cya yesu by'ukuri babivuga bari mukuri kubera ko iminsi imeruka mu maso y'imana ni ikinyagihumbi cya gatanu cya gatandatu n'ikinyagihumbi cya karindwi naho iminsi imeruka mu maso y'imana muri iyo minsi imeruka umunsi w'imperuka wo ni uwuhe uwo munsi w'imperuka mubiremwa abantu ni ikinyagihumbi cya karindwi niwo munsi w'imperuka ariwo kirisabuzi ati nange nzamuzure ku munsi w'imperuka rero kalendare yasubijwe inyuma rero nitwongera kuri kalendare n'imyaka y'ubukererwe ifite ubungubu twageze ku munsi w'imeruka none se ni muhuhe mwaka wo mu munsi w'imeruka hazabaho umuzukuru w'abafiri muri kirisito ntabwo tubizi ariko ntibiba uzarebe kuri kalendare uzavuga uti yego byari kuri uyu mwaka nibwo kirisito yagombaga kuzuramo abafiri muri kirisito nyuma yo kuzuka ko bapfire muri kirisito rero natwe bariho turi bazima tuzahera ko duhindurwe iryo ni isezerano ry'imana rigenewe abizera kirisito ibyaha byabo byerejwe amaraso y'umwana n'intama kandi bakaba barakiriye umwuka wibera paul arimo atubwira kuberebana na kino gikorwa gikomeye cy'umuzuko waba muri kirisito ndetse no guhindurwa kwacu twebwe abariho turi bazima arabitubwira nk'uko byanditse mu gice cya cumi na gatanu umurongo wa mirongo ine n'icyenda kugeza kuri mirongo itanu na gatanu mubakora ino ba mbere aho avuga ati kandi nk'uko twambaye ishusho y'ubutaka nubwo ngo yadamu niko tuzambara n'ishusho y'uwo ijuru nubwo ngo ishusho ya kirisito ariwo wo mu ijuru uwo mu ijuru ni kirisito uko niko natwe tuzamera tuzagira ishusho n'imisusire wacu Yesu kirisitu aho ni ryari ni ku munsi w'imeruka nuko bene data icyo mvuga ni cy'uko abafite umubiri n'amaraso bisa batabasha kuragwa ubwami bw'imana kandi bibora bitabasha kuragwa ibitabora ni nukuvuga ngo twebwe kuba turiho muri iyi mibiri ya kimuntu ipfa y'amaraso n'umubiri ntabwo twaragwa ubwami bw'imana ntabwo twahabwa umurage wacu kandi bibora ntabwo bibasha kuragwa ibitabora nukuvuga ngo uyu mubiri upfa kandi ubora ntabwo wabaho iteka n'iteka ryose ugomba kuba ari umubiri mushya aravuga ati dore mbamene ribanga ubu ni ubwiru aribwo pawuro agiye kuvuga agira ati ntituzasinzira twese nubwo ngo ntituzapfa twese ahubwo twese tuzahindurwa nubwo ngo twese tuzagira umubiri mushya tuzahindurwa kandi tuzagira umubiri mushya umubiri uzaba ugaragara ufite imyaka iri hagati ya cumi n'umunani ndetse na makumyabiri n'umwe uwo mubiri utapfa kandi tuzagira ishusho ndetse n'imisusire bya yisukirisitu akomeje ahangaha avuga ati katuze turebe igihe bizaba aravuga ati mukanya gato ndetse mukanya nk'ako guhumura no guhumbya ubwo impanda y'imeruka izavuga impanda izavuga koko ni ingirakamaro kwitegereza neza aya makuru yose ko bizaba ubwo impanda y'imeruka izavuga iteka ryose iyo muri bibiri havuzwe impanda haba havuzwe ubutumwa ijwi ry’Imana ririmo ritanga ubutumwa buhabwa abantu ni ukuvuga ngo bizaba ijwi ry'ubutumwa bwa nyuma impande zavuga koko manda y'imperuka abapfuye bazurwe ubu utazongera kubora natwe duhindurwe kuko uyu mubiri ubora ukwiriye kuzambikwa kutabora kandi uyu mubiri upfa ukwiriye kuzambikwa kudapfa ariko uyu ubora numara kwambikwa kutabora n'uyu upfa ukambikwa kudapfa nibwo hazasora ry'ajambo ryanditswe ngo urupfu rumizwe no kunesha ubwo nibwo urupfu ruzahira ko rushire mu bana bananabimana kubera ko ntabwo bazongera gupfa ukundi abana b'abahungu n'abakobwamimana kubera yuko bazaba babayeho bari mu mubiri w'iteka ryose umubiri mushya uwo kristo azaduha ryari ku munsi w'imperuka impanda y'imperuka izavugani ukuvuga ngo e impanda y'imperuka ari ryo jwi rya kristo rigomba kumvikana mbere na mbere kandi iryo jwi rikumvikanira ku isi kristo yabivuze muri matayo rimwe azatumisha abamareka b'ijwi rirenga ry'impanda bateranye intore ze mwumva iyo niyo mpanda y'ubutumwa bwiza bw'ubwami irimo ivuga ihamagara kandi intore zimana kuri uyu munsi wa nyuma mu mubyayishuwe igice cya mbere umurongo wa cumi n'uwa cumi na rimwe aho ngaho niyo hantu mwigishwa avuga ati ku munsi w'umwami wacu nari ndi mu mwuka ni ukuvuga ngo mu kinyarwanda cya karindwi yarajyanywe agezwayo ari mu mwuka inyuma yanjye numva ijwi rirenga nk'iry'impanda yumvise ijwi ry'umuntu rimeze nk'impanda rivuga riti ndi alfa na omega itangiriro n'iherezo ese iri jwi noneho ntiryande ninde alfa na omega ninde tangira akaba n'iherezo ni umukundwa wacu umwami Yesu umwamiyesukirisito w'umucunguzi wacu iri ni ijwi rya Yesu yesukirisito ryumvikana ku munsi wa nyuma arimo avugisha itorero rye arivugisha ari mu gikoresho cye afite ku munsi wa nyuma ariwo mu kinyagihumbi cya karindwi noneho reka twumve ibyanditse mu gitabo cy'ibya igice cya kane guhera ku murongo wa mbere aho bundi bushya wongera kumvikana ijwi rya kirisito ijwi ry'impanda haravuga ati hanyuma y'ibyo ngiye kubona mbona mu ijuru urugi rukinguye kandi numva ryajwi nabanje kumva rivugana nanjye rimeze nk'iry'impanda rimbwirariti zamuka uze hano nkwereke ibikwiriye kuzabaho hanyuma y'ibyo ese nihe tuzazamuka tujya kugira ngo tuhumvire bino bintu bigomba kuba bidatinze iyo tuza kuba turiho mu gisekuru cya mbere twakazamutse tuza hano muri kino gisekuru cya mbere iyo tuza kuba turiho mu gihe cy'igisekuru cya kabiri twakazamutse tujya mu gisekuru cya kabiri iyo tuza kuba turiho mu gihe cy'igisekuru cya gatatu twakazamutse tujya mu gisekuru cya gatatu iyo tuza kuba turiho mu gisekuru mu gihembwe cya kane twakazamutse tujya mu gisekuru cya kane iyo tuza kuba turiho mu gihe cy'igisekuru cya gatanu twakazamutse tujya mu gisekuru cya gatanu iyo tuza kuba turiho mu gihe cy'igisekuru cya gatandatu twakazamutse tujya mu gisekuru cya gatandatu ndetse iyo tuza kuba turiho mu gihe gisekuru cya gatandatu nihe twakumva ijwi rya kirisito twakaryumviye muri wesireyi kubera ko muri wesireyi niho kirisito yari ari arimo avugira mu gisego cya gatandatu cy'itorero ry'abanyamahanga mu bihe ku iteka ryose ijwi ry'imana ryumvikanira mu muntu rivugisha abantu kandi imana igashyura ibintu abantu baba bakeneye kumenya ndetse iyo tuza kuba turiho mu gihe ubwo revera william marion branam yariho akiri muzima kandi tukaba turiho mu gihe cy'igisekuru cya karindwiicy'itor ry'abanyamahanga jam ni muri nde twakumviye ijwi rya kristo ese nimuri nde twakumviye ijwi rimeze nk'iry'imanda twakaryumviye muri revera william branam Pero ariko aba bose bano ba mesaje bose ijwi rya kiriswiho ryabavugiyemo nk'iry'impanda muri buri gisekuru hamenyekanishwa ibyo abana b'imana bagombaga kumva bari muri buri gisekuru kandi by'ukuri bagiye bakira ijambo ry'imana bashyirwa imbere mu mirire wa kri ariko buno niho twebwe turiho mu gihe ingirakamaro cyane kuruta ibindi bihe byose ese nihe yatuguye ko tuzamuka tujya ni hano hejuru mu gisekuru cyo bari imfuruka igisekuru cy'urukundo rw'imana igisekuru gitunganye zamukuze hano maze nkwereke ibintu bigomba kuzabaho hanyuma y'ibyo aho ngaho muri icyo gisekuru niho aduhamagarira kandi niho azaba arimo atuvugishiriza ku munsi wa nyuma tubwira bino bintu byose bigomba kuba vuba bidatinze none se nimurinde aza barimo tuvugishirizamo bino bintu bigomba kuba bidatinze reka tuze twumve ngo nimurinde ninde uzamenyekanishirizwamo bino bintu byose uyu niwe muntu uyu niwe mesaje niwe muhanuzi uwo kirisita azaba arimo avugiramo ku munsi wa nyuma abwira abana b'imana bose bari imbere mu itorero rye ibya yishyuwe makumyabiri na kabiri mirongo itandatu haratubwira ati arambwira ati ayo magambo ni ayo kwizerwa n'ay'ukuri kandi umwami imana itegeka imyuka y’abahanuzi yatumye mareka wayo kwereka imbata zayo ibintu bikwiriye kubaho vuba ese nimurinde hazumvikanira bino bintu bigomba kubaho bidatinze bibwirwa abana b'abahungu n'abakobwa b'imana ibi byose bizumvikanira muri marayika w'umwami yesu kristo uyu marayika w'umwami yesu kristo ni umuhanuzi wa disipansasiyo uyu ni umuhanuzi wo muri disipensasiyo y'ubwami ni we uje afite ubutumwa bw'ubuhanuzi bugenewe muri disipensasiyo y'ubwami ndetse ari cyo kinyagihumbi cya karindwi mu gisekuru kibuye rikomeza imfuruka rero mwumvise yuko aje arimo amenyekanisha ibintu bigomba kubahova bidatinze ibi ni byo bikorwa n'umuhanuzi aza arimo ahanura yerekana abwira abana b'imana ibintu bigomba kubava bidatinze kandi akabereka akababwira nibyamaze gusohozwa mu gitabo cy'ibyashyo bibiri na makumyabiri na kabiri mirongo cumi na gatandatu naho kirisito arongera akatubwira bundi bushya kuri marayika we agira ati Yesu ntumye marike wanjye wuhamiriza amwe bw'ibyo kubw'amatorero ese ninde avuze yuko yatumye kugira ngo atange ubuhamya bw'ibintu byose mu matorero ni marike amesaje ntumwe ye nta wundi wundi wasobanukirwa ubu bwira ubwose bw'imana bujyanye n'uyu munsi wa nyuma bwo mu gisekuru cy'ubuye rikomeza imfuruka ndetse na disimansi z'ubwami keretse gusa abazabisobanukirwa azabisobanukirwa ni aba ijwi rya kiriso baryumvira muri marike mesaje ntumwe ye yo mu gisekuru cy'ubuye rikomeza imfuruka kandi aha hantu niho kirisito avugira ariko akavuga ari muri marike mesaje we integuza yo kuza kwa kabiri kwa kirisito yavuze yuko uyu marike Yesu kirisito ari umuhanuzi ari we wahishuriye yohana ukugwishyurirwa kose kurebana n'igitabo cy'ibyayishuri ndetse ibyo byanditse ku rupapuro rwa magana atatu na rimwe na magana atatu makumyabiri na gatandatu mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi aho ni mu butumwa bwabwirijwe na revera william buranamu ndetse no mu gitabo cy'ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga rero twumvise yuko uyu nguyu ariwe gikoresho cya kirisito ku munsi wa nyuma kandi n'umwana ukomeye w'igihe kigali disipansasiyo ubu ni bwo bwa mbere niyo nshuro imwe rukumba itorero Yesu ukirisito kuva ryabaho ryavuka ku munsi wa panaekoto kugeza muri kino gihekerezo ubu nibwo bwa mbere itorero ryakiriye umuhanuzi ukomeye wa dispansasiyo kandi nta wundi muhanuzi wa dispensasiyo uhari ku munsi wa nyuma keretse uyu muhanuzi wa dispensasiyo y'ubwami ariho muri we kirisita azaba murimo arimo amuvugiramo bino bintu bigomba kuba bidatinze kandi azaba arimo aduha ubutumwa bwiza bw'ubwami ubutumwa buvuga ku kuza kwa kabiri kwa kirisito nk'intere umuryango wa yuda umwami umwamiyabami kandi umutwaro utwarabatware aje gukora umurimo we wo kurekarama rero nkumvise uburyo muri marike mesaje we ni we azatumenyesherezamo buno bwirirwamo bw'imana bujyanye n'uyu munsi wa nyuma kanda zatumenyesha ubwiru bwo kuza kwa kabiri kwa kirisito nkintare y'umuryango wa yuda umwami yudamwamiyabami kandi umutware umutwaratwarabatwari aje mu murimo we wo kurekarama aha muri kino cyacanditswe twasomye dutangira umukuru yabwiye yohana ati yohana wirira dore intare yo mu muryango wa yuda aranesheje kugira ngo aterure igitabo ndetse amene ibimenyetso bigifatanyije yohana yitegereje we yabonye umwana w'intama ubu ni ubwiru umukuru we yavuze ko ari intare yohana arebye abona umwana w'intama mwaba mpuzi ikindi kintu se ntago yari intare n'ubwo yari umwana w'intama yari umukundwacu mwamiyesu kirisito ari we intare yo mu muryango wa yuda. kandi niwe mwana w'intama w'imana wapfiriye ku musarikaruvari igihe hano umu yagaragaje yesu arimo avuga yuko ari we wa wundi yavuze ko azaza hanyuma ye akavuga ati dore nguyu umwana w'intama w'imana ukuraho ibyaha byabari mu isi abantu bitegereje babonye iki babonye itungo se babonye umwana w'intama usanzwe hoya ntabwo yari umwana w'intama usanzwe yari umuntu yari umuntu ari we warimo ashushanywa n'umwana w'intama wa pasika wawundi abaheburayo batambiye imana muri kwa kwezi kwa mbere kwa buri mwaka yari umwana w'intama w'imana wa pasika ndetse na nacyagiye abaheburayo bari bagiye gusohoka muri iyi gikuta muri misiri ni wa mwana w'intama batambye umwana w'intama wa pasika amaraso ye bayasiga ku nkomanezo z'imiryango yabo ndetse no ku miryango yabo kandi uwo mwana w'intama baramwokeje bamwotsa ku muriro buri wese agenda arya uwo mwana n'intama ari imbere mu nzu aho bari bari ni ukuvuga ngo hapfuye abana n'intama benshi muri uwo mwanya kubera ko buri muryango wose wagombaga agombaga kuba ufite umwana n'intama wawo n'amaraso yawo asizwe ku nkomanezo z'imiryango yabo ndetse n'inzu zabo ibi byari ukugira ngo igihe mu gicuku maraika w'urupfu naza ntaze kwinjira muri izo nzu ziraba zifite ikimenyetso cy'amaraso ku miryango yabo bityo kugira ngo bitume imfura idapfa ariyo mfura y'abagiri imbere muri iyo nzu kubera ko buri muryango wose uba ufite umwana w'imfura kandi nta wifuza kuhapfa rero murumva yuko muri iryo joro urupfu rwagombaga kuza rukazenguruka aho ngaho kandi rukinjira mu mazu yaradafite amaraso asizwe ku nkomanezo y'imiryango icyo cyari ikimenyetso kugira ngo mureke w'urupfu mureke murimbuzi atinjira aho ngaho imana ikamubuza kwinjira muri iyo nzu bityo hakarokoka imfura y'abagiri aho ngaho ariko mu nzu zabaga zidafite amaraso asizwe aho ngaho habayemo urupfu bagombaga kwakira urupfu kandi tugataha uburyo muri iryo joro habayeho amarira n'umuborogo ukomeye cyane hagati mu banyamisiri kubera ko mu nzu zose z'abanyamisiri habayemo urupfu imfura yarapfuye bo ntibasobanukiwe ibyo ngibyo by'igitambo cy'umwana w'intama kugira ngo basige n'amaraso ye ku nkomanezo y'imiryango ndetse ngo barye n'uwo mwana w'intama bari imbere mu nzu ibyo ntabwo babisobanukiwe ntabwo basobanukirwaga ko uwo mwana w'intama ashushanya kuza kwa mpesi yabo ngo apfire ku musarikari kubwi neza yacu twese kugira ngo amaraso ye ndetse asigwe ku nkomanezo z'ubugingo bwacu ariyo mitima yacu kandi no ku miryango y'imitima yacu kugira ngo bityo tudapfa kugira ngo tubeho iteka n'iteka ryose kubera yuko udafite amaraso ya kirisita asizwe ku mutima we ku bugingo bwe uwo nguwo yakatiwe gupfa rero murumva ibyakozwe icyo gihe nk'ishusho n'urugero niyo mpamvu biba bikeneye ko amaraso ya kirisita asigwa ku mitima yacu kandi tukaba dufite umwuka wa kirisito ari bwo buzima bw'umwana w'intamama w'imana rero ko niko tuba turokotse urupfu rwa kabiri maze tukaba duhawe kubaho iteka n'iteka ryose turi kumwe n'umukuru wacu wa mwamiyesi ukwisito ntimwumve ko atari ibintu byo kwiterera mu idini gusa ni ibintu bitanga ubuzima cyangwa urupfu ni ibintu bitanga ubugingo bw'iteka cyangwa se urupfu rw'iteka ryose ibyo ni ibintu no. bivuga yuko umuntu udafite amaraso asizwe ku bugingo bwe ngo yizere kristo nk'umucunguzi we go ibyabyo byerezwe mu maraso yesu kristo kandi ngo yakira umwuka wera udafite ibyo yamaze gukatirwa gupfa uwo ngwo yamaze gukatirwa gupfa mu mubiri w'ufatika umwuka ndetse n'ubugingo bwe uwo nguwo yamaze gukatirwa ndetse kuzajugunywa mu nyanza yaka umuriro ari rwo rupfu rwa kabiri rero mwumvise uburyo ari ingirakamaro kwizera umukundwa wacu umwami Yesu ukirisito nk'umucunguzi wacu ibyaha byacu bikerezwa amaraso ya kirisito kandi tukakira umwuka we wera ntabwo ari ibintu byo kujya mu gatsiko k'idini runaka nubwo ari ibintu byo gukabya no kuba umufana ahubwo ibi ni ibintu bitanga ubuzima cyangwa se urupfu buri wese muri twebwe kristo yakomeje kurema irindi rishya rifite ubugingo bw'iteka ryose kandi abo bose bakira kristo nk'umucunguzi wacu kandi bakakira umwuka we wera abo bakira ubugingo bw'iteka ryose bakavuka ubwakabiri bakavukira imbere mu bwami bw'imana bakavukira imbere mu muribanga wa kristo maze bakaba bafite ubugingo bwiteka ryose abo ngabo nubwo bapfa bazazuka bari mu mirire iteka ryose kandi niba bariho ari bazima ku munsi w'imeruka hakaba umuzuko wa perezida wa kirisito rero bazahindurwa iryo ni isezerano kirisito yahaye abamwizera murumva yuko rero atari ibintu by'udutsiko tw'amadini ahubwo ibi ni ibintu bitanga ubugingo cyangwa se urupfu kuri buri wese mubihe urimo abantu aba atuye kuri uyu mpumbe w'isi aho niho hashingiye imibereho y'ahazaza ha buri muntu wese rero tugomba gufatana ubukana ubuseriye ibyo kuko kubaho kwacu kw'ahazaza ni aho ngaho hashingiye cyangwa se tukabaho iteka ryose turi kumwe na kirisito cyangwa se bikazatuma tujugunywa mu nyanja yaka umuriro kugira ngo ntituzongere kubaho tugatwikwa maze ntituzongere kubaho ariko nta wifuza kureka kubaho umuntu wenda yatekereza ngo iki ni igitangaza ku bandi bo hano ku isi umuntu akibaza ati none se naturutse ari kwitegereze aho wakomotse waturutse ku mana kugira ngo uze gutura hano ku isi wowe waturutse mu yindi dimansiyo mu kindi kirere niyo mpamvu tudakwiye gutinya abantu batari abo ku isi kuko natwe ubwacu ntabwo turi abo ku isi twaje duturutse mu yindi si ikindi kirere na yesu kristo ubwe yaravuze ti ntawazamutse ngo ajye mu ijuru ntawazamutse ngo ajye mu ijuru keretse umwana w'umuntu uri mu ijuru kandi yari ari ku isi nanone kandi aravuga ati

kandi akatubwira ko mbere na mbere dukwiye kubanza tugashaka ubwami bw'imana no gukiranuka kwabwo naho ibindi bintu byose bikazabinyongera kubera yuko kuri buri muntu wese ikingirakamaro ni ubugingo bwiteka ryose nta kindi kintu cyabaho cy'ingirakamaro cyaruta ubugingo bwiteka ryose kirisita rero uzati ni icy'ibyamarira umuntu gutunga iby'isi byose niba akora agahinduka mirike miliyoneri ku isi ariko agatakaza ubugingo bwe n'iki byamumarira gutunga iby'isi byose agatakaza ubugingo ntacyo byaba byaramumariye gutura kuri uyu mpumbe w'isi ikingirakamaro ku muntu ni ubwami bw'imana ni ugushaka no kubona kandi ubwami bw'imana niyo mpamvu haba hakeneye kwizera kirisito nk'umucunguzi wacu iyo ibyaha byacu bikerezwa amaraso y'umwana n'intama kandi tukakira umwuka we wera bityo uko niko twinjira imbere mu bwami bw'imana tukinjira mu mubiri w'ibanga w'umwami yesu kirisitu rero turumva uburyo byose byoroshye turumva ko byose biroroheje ariko kabone n'ubwo umuntu abyumva gutyo byoroshye nibyo bitugeza mu bugingo bw'iteka ryose uwumva ijambo ryangira akizere uwanumye afite ubugingo bwiteka ryose kandi ntabwo azacirirwa witeka ahubwo aba avuye muri upfu ageze mu bugingo yohana igice cya gatanu umurongo wa makumyabiri na kane rero mwumvise uburyo gahunda kirisito afite ku kiremwa muntu ni gahunda y'ubugingo bwiteka ryose kandi umuntu wese uzumva ijwi rya kirisito afite izina rye ryanditswe mu gitabo cy'ubugingo cy'umwana ntama Yaravuze ati intama zanjye zumva ijwi ryanjye ngezi kandi uw'imana yumva ijwi ry'imana rero twumvise yuko yakomeje gusoza gahunda runaka ariyo ijyanye no guhamagara no gukusanyiriza hamwe intore ze imbere mu mibango ugizwe n'abizera muri buri gisekuru none se twebwe twisanzuye muri gahunda y'imana ibisekuru birindwi cyangwa se ibihembwe birindwi by'itori ry'abanyamahanga aribyo biri kuri kino gishushanyo mbonera ibi byose byararangiye none ubungubu gusasiga igisekuru kibere komeze imfuruka rero nkuko hagiye habaho buri mesaje intumwa hakabaho n'agace n'abantu runaka ahagiye hasorezwa buri gisekuru cy'itori ry'abanyamahanga hakabaho n'ubutumwa bwabagabugenewe abo bantu ni nako mu gisekuru kibere komeze imfuruka harimo ubutumwa ubutumwa bw’ijwi rikomeye ry'impanda aribwo butumwa bwiza bw'ubwami impanda y'ubutumwa bwiza bw'ubwami burimo bubwirizwa bumenyekanisha butangaza ijambo ry’Imana kandi hagahishurwa ubwira ubwo cya karindwi hahishurwa ubwira ubwo kuza kwa kabiri kwa kirisito kubera ko kirisito azi y'itorero rye ishyanga rye hano mu gise kuri ribikomeze imfuruka aho ngaho niho kuza kwa kabiri kwa kiriso kwasezeranijwe ko kuzasohorezwa none se nihe nta k'ayegace aho igisekuru cyo rikomeza komeze imfuruka kigomba kuba kirimo gisohorezwa kuri uyu munsi wa nyuma mu kiragihumbi cya karindwi nk'uko hagiye habaho agace muri buri gisekuru kuri cy'itorero ry'abanyamahanga kandi igisekuru cya nyuma mu bisekuru biringwi by'itore by'abanyamahanga igisekuru cya nyuma cyabaye igisekuru cyasorejwe muri amerika y'amajyaruguru intumwa e yaho yabaye revera wiliya mariyon branamu ubu rero kristo mu mwuka wera yerekeje muri amerika latinda na karayibe ako niko gace kumugisha niko gace ko kwigaragarizamo

ntago mwari mubizi ari kumbura byarahishuriwe abanyamerika ete n'abanyakarayibe kuri uyu munsi wa nyuma ni bangahe muri mwebwe bari bazi ko impanda y'imperuka cyangwa se ijwi rikomeye ry'impanda so ryari ijwi rya kristo rituvugishiriza muri marayika mesaje we afite ubutumwa bwiza bw'ubwami akaduhishurira ubwira ubwo kuza kwa kabiri kwa kristo aribuwibw'ikimenyetso cya karindwi ntago twari tubizi ari kubutura abizi kubera iki kuko kristo yakomeje kutumenyesha bino bintu byose bigomba kuba vuba bidatinze anyuze muri marike mesaje we ari hehe muri amerika latina ndetse na karayibe rero twamaze kugera mu gihe cy'ubwiza cyane kuruta ibindi bihe byose twamaze gushyika mu gihe ubwo kirisito America, ari hagati nyamerika latenda n'abanyakarayibe ari masuka imigisha ye kandi byo ngibyo niibyo bituma umugabane w'isi wahazaza uzaba ari amerika na karayibe kuko afite umugisha wa kristo kuri uyu munsi wa wanyuma kandi uyu mugabane w'abanyamerika na karayibe uzinjira mu ngoma mungomabwiza y'imyaka iihumbi yumukund wacu mwami yesu kristo kandi hazaba huzuye bw'ingoma y'imyaka iihumbi ya kristo haza huzuyemo abanyamerika latina ndetse n'abanyakarayibe uwo ni umugice ukomeye cyane ku banyamerika latina ndetse n'abanyakarayibe rero kirisito muri amerika latina ndetse na karayibe nkuko yagiye aba muri buri gace ari muri buri marike mesaje buri gisekuru none ubu ngubu amerika latina na karayibe anyuze muri marike mesaje we ni ho atumenyeshereza bino bintu byose bigomba kuba bidatinze bityo akaduhishurira ubwi bw'ikimenyetso cya karindwi nk'uko kirisito atuvugisha akoresheje ijwi ryo guhinda kurindwi k'umwaka w'igice cya cumi kandi akoresheje impanda y'imperuka akoresheje ijwi rikomeye iry'impanda aribwo butumwa bwiza bw'ubwami akaduhishurira buno bw'iru bwose bino bintu byose bigomba kubava bidatinze ese ni iki cyavuzwe n'integuzo yo kuza kwa kabiri kwa kirisito avuga uko bizamera mu kuza mukuzak'umuntu ujehetswe n'ifarashiyera igaragara mu bya cumi n'icyenda kubera yuko uyu niwe kimenyetso cya karindwi umuntu ujehetswe n'ifarashiyera yo mu bya cumi n'icyenda reka tubisome hano ku rupapuro rwa magana abiri mirongo irindwi na karindwi mu gitabo cy'iminyenzi birindwi aho yari arimo asenga uyu ni revera wiliya mburana turasaba yuko umwuka yari aza ubu ngubu ariwe muntu ujehetswe n'ifarashiyera y'ukuri mu gihe umwuka we umwuka wa kirisito azatangira guhangana na antikristo nuko azahera ko ahamagara be ese ninde uyu muntu ujehetwe n'ifarashire mu byerekezo cumi n'icyenda ni umwuka wera uyu ni Yesu niyesukristo ari mu mwuka wera ku rupapuro rwa magana abiri mirongo itanu na gatandatu muri kino gitabo cy'ibimenyetso birindwi naho aratubwira ati nahagana hagati muri runo rupapuro ariko ubwo umwami wacu azagaragara ari ku isi azazagendera ku ifarashira nkurubura kandi azaba ari emanweri mu mwuzuro iyi jambo ry'imana ryamaze guhinduka umuntu ryambaye umubiri mu muntu ibi ibyo ngibyo nibyo yarimo ateguriza nko kuza kwa kabiri kwa kirisitu nko kuza ko umuntu ujehezwe ni yo mu byeshiwe igice ubu es es ni bwo bwiru bw'ikimenyetso cya karindwi ni ukuza wera arimo yigaragariza mu mubiri w'umuntu ku munsi wa nyuma ari muri marayika mesaje es we ubu ni bwo bwiru yaba mu ijuru no mu isi batari bazi arik bwiru bukazayishurwa ku munsi wanyuma ubu ni bwo bwiru igihe bwayishuwe nk'ikimenyetso cya karindwi mu byayishuwe igice cya wa mbere ibi ni byo byateje ituze mu ijuru nib rikamara nk'igice cy'isaha ubu ni bwo bwira bukomeye cyane mu majuru yose ndetse no mu isi ubu ni bwo bwira mu itoro Yesu ukirisito ku munsi wa nyuma mu gisekuru kuko uri komeza muri dispasasiyo bwami ni bwo bwira ubwagombaga kwishyurirwa biciye mu ijwi rya kirisito ari muri marike mesaje ntumwaye iri ni ijwi ryo guhindakurindwa inkuba ariryo jwi rya kirisito nk'intare iyo mu muryango wa yuda kubera ko mu byeshi igice cya cumi tuhasanga kuza kwa kristo tukahumva ukuza kumwami ariko kuza kwa marayika ukomeye nimutega amatwi mwumve uko hatubwira ibyaheshu igice cya cumi umurongo wa mbere ugakomeza mbona marike wundi ukomeye amanuka ava mu ijuru yambaye igicu mukororombya uri ku mutwe we mu maso he hasa n'izuba ibirenge bye bisa n'inkingi z'umuriro mu ntoki ze yari afite agatabo kabumbutse ni uko ashyira ikirenge cye cy'iburyo ku nyanja n'icy'ibumoso agishyira ku butaka arangurura ijwi rirenga nk'uko intare yivuga yaranguruye ate nk'uko intare yivuga kuko niwe intare umuryango wa yuda nkuko umukuru yabivuze amaze kuvuga iryo jwi guhinda kurigakunwa kuvuga amajwi yako ahatumvise ijwi mare ukomeye ijwi rya kristo yivuga nk'uko intare yivuga rero ubu ni ubutumwa bwe bugenewe itorero rye ku munsi wa nyuma kandi intego uza kuza kwa kabiri kwa kirisito avuga ibyanditse ku rupapuro rw'ijana na makumyabiri n'umunani mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi atubwira yuko guhinda kurindwa inkoko mu bya eshuwa igice cya cumi niko kuzaha itorero itorera umugenyi Yesu kirisito kwizera ko kuzamurwa uko niko kwizera ko guhindurwa no kuzamurwa ni ugwishyurirwa kuza kwa kabiri kwa kirisito nk'intebe umuryango wa y'ubuda umwamiyabami kane umutwaratwari abatware aje gukora umurimo we wo kurekarama kandi ubutumwa bwiza bubwami niyo manda y'imero cyangwa se ijwi rikomeye iry'impanda ijwi rya kirisito ijwi ryo guhinda kurindwi nkuba iryo ni ijwi rivuga ku kuza kwa kabiri kwa kirisito nk'intebe umuryango wa yuda Umwami yudamwamiya abami n'umutwatwari abatware aje mu murimo we wo kurekarama nk'uko ubutumwa bwiza bw'ubuntu ari bwo butumwa bwo muri dispensasiyo y'ubuntu ni ubutumwa buvuga ku kuza kwa mbere kwa kirisito nk'umwana w'inama w'imana aje gukora umurimo we w'ubucunguzi bwo ku musaraba i rero mwumvise uburyo muri dispensasiyo y'ubwami ubutumwa bwiza bw'ubwami nibwo buvuga ku kuza kwa kabiri kwa kirisito nk'intare iyo umuryango wa yuda nk'umwami w'abami kandi umutwaro utwara abatwari aje mu murimo we wo kurekarama muri iyo bakukiye igice cya kabiri umurongo wa cumi na kane ndetse no muri iyo saha igice cya cumi na rimwe umurongo wa cyenda haratubwira yuko isi zuzurwa n'ubumenyi bw'icyubahiro cy'uwiteka nk'uko amazi asendera inyanja ni ukuvuga ngo isi ibi abantu bazuzurwa n'ubumenyi bwo kumenya kuza kwa kabiri kwa kirisito nk'iyi nari umuryango wa yuda umwami w'abami kandi umutwaro utwara abatware aje mu murimo we wo kurekarama rero ubumenyi bwo kuza kwa kirisito ni ubwo itorero mu gisekuru kibere komeza imfuruka aricyo gisekuru kijyanye na hera hera cyane nkurusengero rwubatswe na mose ndetse nurwubatswe na salomo ahera aherahera cyane habaga mu gice cy'uburengerazuba ni ukuvuga ngo iburengerazuba bwisi rero mu mukubakwa k'urusengero rw'umwuka rwa kirisito turatahura yuko mu mukuza yaturutse mu burasirazuba anyura mu kibuga cyo hanze agera ahera aho ni mu bisekuru bitandukanye by'itorero ry'abanyamahanga mu bisekuru birindwi ari byo bijyanye na hera ni nyuma yaho kerekeza muri amerika hati na karayibe kugira ngo noneho yubake igice akamaro cyane cy'urusengero rwe ni ukuvuga ngo ahera ahera cyane rw'urusengero rw'umwuka rero uru rusengero mwuka kirisito yakomeje kugenda yubaka yakomeje kurwubakisha amabuye mazima ibiremwa abantu abantu bizera kirisito nk'umucunguzi wabo kandi byaba byabo bikezwa n'amaraso ya kristo kandi barangiza bakakira umwuka we wera rero ku munsi wa nyuma mu kubaka aherahera cyane k'urusengero rwo mwuka ahera ko akerekeza muri amerika yratenda na karayibe ari hamagara akusanyiza hamwe intore zakoreshejwe irikome ry'impanda ari bwo butumwa bwiza b'ubwami yarangiza akabashyira he akabashyira mu gisekuru kuri icyo imfuruka ariho aherahera cyane n'uruzenguruko mwuka rwa kirisito yarangiza akaduha amano ya hejuru akatugaburira ugwishyurirwa kuza kwa kabiri kwa kirisito nk'intare umuryango wa y'uda akaduha agwishyurirwa ikimenyetso cya karindwi uko ni kwa adutegurira guhindurwa no kuzamurwa kuri uyu munsi wa nyuma nuko rero mwumvise yuko kirisito mu kuza kwe kwa mbere ni umwana w'intama w'imana kandi wakuyeho ibyaha byabari mu isi kandi kirisito mukuzaho ikwa kabiri niwe ntare yo muryango wa yuda ni we kandi urekarama akisubiza aho yacunguje amaraso ye y'igiciro cyinshi bo banditswe mu ijuru mu gitabo cy'ibimenyetso birindwi aho niho handitse amazina y'intore zose z'imana ba bandi bose amaraso yabo ariyo yejeje ibyaha byabo kandi banditswe aho ngaho isi tararemwa ni ukuvuga ngo murumva ko atari ibintu by'uko umuntu yakira kirisito izina rye rikandikwa mu gitabo cy'ubugingo huya ahubwo riba ryaranditswemo mu gitabo cy'ubugingo kandi sitararemwa nibwo riba ryanditswemo rero umuntu hanyuma akagaragarizwa ku isi mu gihe yagenewe kubamo kubera ko imana imwohereza gutura hano muri kino gihe kugira ngo nyuma yumvijwe ijambo ry'imana yakire kirisito nk'umucunguzi we yakire umwuka we wera bityo yinjire imbere mu banga wa yesu kirisita umucunguzi wacu bityo ahere ko yinjiye mu bwami bw'imari kandi ahere ko abarizwe muri iryo shyanga rishya mu muryango wo mu ijoro ari wo mu muryango kirisita ari marema abo ngabo ku munsi wa nyuma ubwo nibwo ahamagara agakusanyiriza hamwe intore ze arizo zubatse aherahera cyane iho urusenge rwo mu mwuka rwe yarangiza akabyuba akabikorera he muri amerika ndetse na karayibe muri amerika ndetse na karayibe ni umugisha w'imana uri kuri uyu munsi wa nyuma umugisha ugenewe abana b'abahungu n'abakobwa b'imana kandi aho ngaho niho kirisito aho gahunda ye ijyanye no kuri uyu munsi wa nyuma aho niho kirisito aho ishurira uwo ubw'ikimenyetso cya karindwi abihishurira bose kugira ngo bakire abapfure muri kirisito bakire umubiri w'iteka ryose mu kuzuka kwabo natwe wari turibaze mu duhere ko twakire guhindurwa na n'ubu ntago abapfure muri kirisito bari bazuka natwe kandi ntabwo twari twahindurwa ari ku mwanya runaka wo ku munsi wa nyuma bivugwa mu kinyagihumbi cya karindwi kandi cyamaze gutangira niba kuri karindwi ariyo imyaka meyaka ifite mu mwaka runaka wo ku munsi wa nyuma mu kinyagihumbi cya karindwi hazabaho kuzuka ko muri kirisito ndetse no guhindurwa kwacu twebwe abe aribo turi bazima niyo mpamvu rero muri kino gihe gihecyerezo binyuze mu ijwi rya kirisito ari ryo jwi ryo guhindura kurindwi kw'inkuba kandi akaba ari naryo jwi ry'impanda y'impeta cyangwa se ijwi rikomeye ry'impanda ariyo mpanda y'ubutumwa bwiza bubwamiye ahera ko akaduishurira bino bintu byose bigomba kuba bidatinze muri kino gihe gihecyerezo kugira ngo bityo hategurwe buri wese mu ntore z'imana aduhamagara dukusanyize hamwe arimo adushyira imbere mu mibango wa kirisito arimo adutegurira uguhindurwa kwacu no kuzamurwa kuri uyu munsi wa nyuma ndetse ngo tujye no mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama yesu kirisito rero we nk'umwana w'intama w'imana ari we wateruye igitabo akagikura mu kubw'ibiryo kwicaye kuri ya ntebe bw'ame ari we umukuru yavuze ko ubu ngubu ari intare kandi tugatahura yuko ntabwo ari intare nta n'ubwo yari umwana w'intama yari umukundwa wacu umwami mwamiyesu kirisito we intare y'umuryango wa yuda kandi ari akora w'intama w'imana nanone kandi tukamubona afite amahembe arindwi ndetse n'amaso arindwi amahembe arindwi ni ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga iyo ubihe mbwirindwi n'ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga naho amaso arindwi ni bano bamesaje intumwa zirindwi imana yagiye ituma buri wese muri kino muri bino bisekuru niyo mpamvu kandi tubwirwa yuko aya maso uko arindwi ni mwumvanga wo kuhatubwira uko ari amaso arindwi aha turabwirwa ko avuga ati nuko mbona hagati ya ya ntebe bwami na bya bine no hagati ya bakuru umwana ni nta munsi uhagaze usa n'uwatambwe rero uyu Yesu kirisito niwe watambiye ku musarikavari afite amahemba arindwi n'amaso arindwi ariyo imyuka irindwi y'imana itumwa kujya mu isi yose mu gice cya mbere aho nsomye ni mu gice cya gatanu umurongo wa gatandatu mu bya naho mu gice cya mbere rero umurongo wa kane mu bya haratubwira ati ngewe wo ndabandikiye mwebwe abo mu matorero arindwi yo muri aziya ubuntu bube muri mwe n'amahoro biva ku mana iriho kandi yahozeho kandi izahoraho biva no ku myuka irindwi iri imbere y'intebe yayo y'ubwami rero mpamvu yuko iyi ni imyuka irindwi y'imana izenguruka isi yose imyuka irindwi y'imana kandi ahangaha mwumvise ivuga ati no ku myuka irindwi y'imana iba imbere y'intebe bwami yayo no mu byerekezo igice cya kane umurongo wa gatanu haratugate kandi kuri ya ntebe bwami haturukaga imirabyo n'amajwi no guhinda kw'inkuba kandi amatabaza arindwi yaka umuriro yamurikiraga imbere y'iyo ntebe bwami ariyo myuka irindwi y'imana rero murumva uburyo mu bya igice cya mbere hatubwiye ko imyuka irindwi y'imana ihora imbere y'intebe bwami y'imana no mu byahishu eshuwe igice cya kane hatubwiye ko iyo myuka irindwi ari cyangwa se ano matabazi ko ararindwi ariyo myuka irindwi y'imana naho mu bya igice cya gatanu umurongo wa gatandatu hakatubwira yuko ayo mahembe arindwi n'amaso arindwi ariyo myuka irindwi y'imana itumwa kujya mu isi yose rero turatabura yuko ibi ni ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga nabamarayeka ba mesaje bayo matorero uko barindwi n'iyo maso arindwi azenguruka mu isi yose kubera ko umuhanuzi ntuzi ashushanywa n'ijisho kubera ko aba ari ureba urebe ureba ibizaba niyo mpamvu yitwa ureba umuhanuzi cyangwa se akageranywa n'ijisho niyo mpamvu kandi bamareka mesaje y'ubisekuru birindwi nibo amaso arindwi ariyo maso arindwi imana yari ifite mu bisekuru cyangwa se ibihembwe birindwi by'itorero ryayo ry'abanyamahanga noneho murumva ko ari kiriso ufite ayo mahembe arindwi afite amaso arindwi no mu bya igice cya mbere murongo wa cumi na gatandatu kugeza kuri makumyabiri haratugati mu kuboko kwe kw'iburyo yari yarafashe inyenyerindwi mu kanwa ke yavamo inkotanyi cyane ifite ubugi impande zombi mu maso ye hari hameze nk'izuba iyo riryaye mubonye nyo mwikubita imbere nkupfuye anshyiraho ukuboko kw'iburyo arambwira ati witinya ndi uwa mbere kandi nduwemeruka kandi nduhoraho icyakorane narapfuye ariko none dore muraho iteka ryose ameny kandi mfite imfunguzo z'urupfu nizi kuzimu nvuga ngo imfunguzo na kuzimu kandi wandike ibyo ubonye n'ibiriho n'ibiri bukurikireho hanyuma wandike n'ubwiru ubwi inyenyeri izo umbonanye mu kuboko kw'iburyo ni iby'ibitereko by'amatabaza birindwi byiza dore izo nyenyeri indwe nizo bamara bayo matorero arindwi naho ibitereko by'amatabaza birindwi nibyo matorero arindwi rero hamwumvise uburyo muri bino bigereranyo imana yerekaniramo amatorero arindwi cyangwa se ibisekuru birindwi aha aribyo nanone bishushanywa n'amatorero arindwi yo muri aziya hagati ariyo matorero imana yatoranyirije kugira ngo abe ariyo ashushanya itorero rigenda rinyura mu bihembwe birindwi bitandukanye aricyo gihembwe cy'aheraho urusengero rw'umwuka rwa Yesu isukirisitu rero mpamvu yuko ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga birashushanywa ndetse n'ibitereko birindwi amatabazi arindwi ndetse n'inyenyeri zirindwi ari bo bamareka bamesaje uko ari barindwi n'ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga twari duteze amatwi umwana we nta mubari we afite amahemba arindwi ndetse n'amaso arindwi ari kuri ayo mahemba arindwi uyu ni yesu kirisito ntabwo ari itungo ahubwo ni kirisita umucunguzi wacu naho ano mahemba arindwi ni ibihembwe birindwi by'itorero ry'abanyamahanga naho amaso arindwi niba mureka bamesaje barindwi b'ibisekuru birindwi by'itorero ry'abanyamahanga rero igihe christ asoje umurimo we wo kubaka umuriro w'ibanga ugizwe n'abizera abisoreza hano mu gihe iseka urushyiwe rukomeza imfuruka kandi agasoza guhamagara agahamagara n'uwanyuma wo w'umuntu woreze ubwo nibwo azasoza umurimo wo kwinjingira mu ijoro ahera ahera cyane mu rusengero rwo mu ijoro kandi christo azahera ko ahinduke intare umuryango wa yuda umwami bamwe n'umutwaro twari abatware kandi azahera ko ateruye cya gitabo kimwesha uburenganzira akibumburire mu ijuru narangiza arekarame yisubize abo yacunguje n'ibyo yacunguje amaraso y'igiciro cyinshi kubera ko ibyo byose n'abo bose n'abe ibintu byose n'abantu bose yacunguje amaraso y'igiciro cyinshi ibyaremwe byose ndetse n'abana b'abahungu n'abakobwa b'imana rero kubera yuko twebwe turi abaragwabimana ndetse tukaba n'abaraganwa na kirisito twebwe tuzaraganwa na kirisito ibintu byose kirisito abereye umuragwa kandi tuzongera dusubizwe mu bugingo bw’iteka ryose dufite umubiri w'iteka ryose kubera ko kirisito yisubiza itorero rye ararirekarama ryo riri hano kuri kino gishushanyo mbonera rihagarariwe ahangaha niho huzurira itorero rya isukirisito ryujujwe n'abanyamerika yatewe n'abanyakarayibe bahamagara bakusanyirizwa hamwe maze nyuma yaho abapfiriye muri kirisito bazazuka nabo twego ariho turi ubuzima tuzahindurwa maze imana izatura muri buri wese mwebwe ndetse nanjye iduturemo mu muzuro wose niyo mpamvu ari ingirakamaro cyane ubu ubwira ubwo cya karindwi ni ingirakamaro kubona ubwira ubu buhishurwa bukamenyeshwa intore z'imana kugira ngo zigire kwizera kuzesha guhindurwa no kuzamurwa kuri uyu munsi wa nyuma ndetse bityo kugira ngo tube turi mu mubiri w'ibanga wa kirisito mu gisekuru cyabugenewe kijyanye no kuri uyu munsi wa nyuma aricyo gisekuru kibera ikomeza imfuruka kubera yuko ibindi bisekuru byo byamaze kurangira byararangiye igisekuru cya karindwi cy'itorero ry'abanyamahanga cyamaze kugera ku musozo wacyo imana yamaze no guhamagara mesaje wayo wa karindwi wo mu gisekuru cya karindwi cy'itorero ry'abanyamahanga none ubungubu ari muri paradizo ari kumwe na bera bose bakiriye ijambo ry'imana mu gihe cy'ubukozi bwe ariko nk'uko benshi byabagendekeye mu gihe cya yohana umu matiza no mu bukozi bwa Yesu ni nako bizamera ku munsi wa nyuma bazava mu gisekuru cya karindwi c'itor ry'abanyamahanga binjire mu gisekuru cibarikomeza imfuruka bave kuri marayika mesaje y'igisekuru cya karindwi c'itoro ry'abanyamahanga berekeze kuri kristo ari muri marayika mesaje yo mu gisekuru cibarikomeza imfuruka kugira ngo bityo bakire kwizera ku guhindurrwa no kuzamurwa bityo bakire gwishyurrwa ikimenyetso cya karindwi ariko gushyurwa ko kuza kwa kabiri kwa kirisito aje nk'intare umuryango wa yuda. umwami abami ndetse umutwe watwara abatware aje mu murimo we wo kurekarama kandi ibyo ntago ari ibindi bindi ahubwo ni ukwigaragaza kwa kirisito ko ku munsi wa nyuma mu gisekuru ry'uber rikomeza ifuruka muri disipensasiy'ubwami yigaragaza ari hagati mu banyamerika latina ndetse n'abanyakarayibe kristo aje yigaragariza muri marayika mesaje we arimo atumenyesha bino bintu byose bigomba kubaho vba bidatinze mu kwa muri mirongo itandatu na gatatu mwijura hagaragaye kino kimenyetso igicu cy'ubwiru igicu kitigeze kibonerwa ubusobanuro hagati mu bushakashatsi kubera ko iki gicu cyagaragaye ku bugejuru bw'ibirometero mirongo ine na kimwe cyari gifite ubugari bw'ibirometero mirongo ine n'umunani ndetse cyari igicu kirekire gifite uburebure bw'ibirometero mirongo inani cyari ahantu hejuru hataba indege zihaguruka ngo zihagere nta n'ubukonje bwari buhari bwakore ibicu ubwiru bw'iki gicu uwamenyekanishije ni revera william buranamu muri uyu mwanya abamareka barindwi baramwiyeretse nuko nawe ajyanwa ahari bano bamareka ajyanwa nabo nuko ashyirwa hano muri kino gicu muri kino gicu nk'uko murimo mu byitegereza ni igicu gifite imiterere ya piramide ni ngo nguni imiterere ya piramide aha niho dusanga uburyo harimo ba mureka wa mesaje barindwi b'amatorere arindwi y'abanyamahanga hakabamo na mureka wari utandukanye n'abandi niduhindukiza iyi foto tuyiganisha iburyo turasangamo uburyo ba mureka wa mesaje barindwi biseye ko nibo bakoze ubwanwa bw'umwami kubera ko kino gicu cyangwa se muri iyi mitere y'igicu ni igicu gikoze mu maso w'umwami naho ubwanwa bw'umwami bukozwe na bamareka bamesaje uko ari barindwi ibisekuru birindwi ni ukuvuga ngo ishusho n'urugero by'ubwanwa bw'umwami Yesu uko byasojwe so byasohojwe na bamareka bamesaje barindwi mu bukozi bwabo bw'ibisekuru birindwi mu itoro ry'abanyamahanga ariko ukoze umusatsi wera w'umwami ni marayika wari utandukanye n'abandi kandi uyu ni we marayika wari ufite ikimenyetso cya karindwi uko niko we abivuga nk'intumwa mesaje w'igisekuru cya karindwi y'ic'itoro ry'abanyamahanga revera william branam abivuga mu butumwa bw'ibimenyetso birindwi ku papuro rwa itandatu n'icyenda avuga ati mwarabyumvise ko nawe ubwiye ko muri aba aba marike atarasanzwe yanyiyeretse yaratandukanye n'abandi bose yari mu ruhurirwa w'amarike batatu batatu muri uru ruhande undi ari hejuru rero uwo ari i rwanjye mbaze mva ibumoso ngana iburyo ubu yakaba yari marayika wa karindwi yarakaga cyane afite umucyo mwinshi kandi yarasobanuye ibikomeye kuruta abandi bose yari afite igituza gikomeye kigali kandi yagurukaga agana mu rurasirazuba nawe wabwiye ko ariwe wanheruye niwe wanzamuye murabyibuka dore niwuri aha ngaha kandi wari ufite ikimenyetso cya karindwi ni we wenyine yarakomeje kwibazaho nk'ikibazo mu bitekerezo byanjye ubuzima bwanjye bwose aba ibindi bimenyetso byasobanuye ibintu bikomeye ariko uherereye ubwo ntabwo mwakwibaza uburyo ikimenyetso cya karindwi cyasobanuye ibirushijeho none se ninde wari ufite ikimenyetso cya karindwi muri bano ba bari hano muri kino gicu ni uyu nguyu uri hano hejuru niwe ukoze umusatsi werera nawo umwami kandi niwe ufite ikimenyetso cya karindwi ikimenyetso cya karindwi kandi ni ukuza kwa kabiri kwa kirisito nk’intare yo mu muryango wa yuda Umwami bami kandi umutwaro utwara abatware aje mu murimo we wo kurekarama rero nkuko kirisito yagiye yigaragariza mu mwuka we muri buri gisekuru ari muri buri wese muri bano bamesaje yagiye yigaragarizamo muri kino gicu ndetse ku munsi wa nyuma azigaragariza hano mu gisekuru kuko iyo uri ari muri mureka mesaje we mureka utari umeze nk'abandi ni kimwe nk'uko hagiye haza wa mureka mesaje mu mibiri ya kimuntu no ku munsi wa nyuma rero aje yambaye umubiri w'umuntu ari muri mureka mesaje we yamwigaragarizamo asoza bityo ukuza kwa mureka wari utandukanye n'abandi ari we mureka ufite ikimenyetso cyakarindwi es ubu ni bwo bwir ubw'ikimenyetso cya karindwi ni ukuza marayika wari utandukanye n'abandi arimo yigaragariza muri marayika w'umwami yesu kristo mu gih sekuru cyibere ikumeza ndetse muri disipensasiy'ubwami ubu ni bwo bwiru rero bwagombaga guhishurirwa intore zo ku munsi wa nyuma arizo ntore z'imana mu guhishurirwa buno bwiru bagahamagarwa bakusanyizwe hamwe nk'intore zo ku munsi wa nyuma mu gisekuru kmeze imfuruka ndetse muri disipasisy ubwami ngo bityo huzure umubare w'intore zose z'imana ngo bityo huzure umubare w'abagize umubiri w'ibanga wa yesu kristo kuko hagomba guhamagarwa abo bose bikozwe n'ijwi rikomeye ry'impanda hagamagarwa izo ntore zose nk'uko kirisita bivugamo ni mata ya makumyabiri na kane umurongo wa mirongo itatu na mirongo itatu na rimwe abitubwira muri ubu buryo bukurikira ndifuza kubasomera iki cyanditswe ingirakamaro cyane kuri twebwe haba hariho se icyanditswe kivuga ku gicuru cyagombaga kuzagaragara nk'ikimenyetso mu ijoro yego icyo cyanditswe kirahari mata makumyabiri na kane mirongo itatu na mirongo itatu na rimwe aravuga ati ubwo ni bwo ikimenyetso cy'umwana w'umuntu kizabonekera mu ijoro aha ngaha twumvise ndetse tuhafite ikimenyetso cy'umwana w'umuntu ku ijoro n'amoko yose yo mu isi nibwo azaboroga abonye umwana w'umuntu aje ku bicu byo mu ijoro afite ubushobozi n'ubwiza bwinshi aha ngaha tuhumvise Mareka utari umeze nk'abandi umwana w'umuntu aje mu bicu azatumisha azatumije abamareka bijwi irenga ry'impanda bateranye intore ze mu birere bine uhereye impera y'ijoro ukageza iyindi mpera yaryo iki ni cyo gice kijyanye n'uyu munsi wa nyuma mu gukusanyirizwa hamwe ku hakoreshejwe iki ijwi rikomeye ry'impanda ubutumwa bw'ijwi rikomeye ry'impanda <coughs> ari bwo butumwa bw'ijwi rikomeye ry'impanda nk'ubutumwa bwiza bw'ubwami buhishura ubwiru bwo kuza kwamarayika kwa ukomeye ukuza kwa... kwamarayika wari utandukanye n'abandi ariko kuza kumwana w'umuntu azanye n'abamarayika be kuri uyu munsi wa nyuma kandi muri kuno gukusanyizwamwe kw'intore kuri uyu munsi wa nyuma nibwo hazuzura umubare w'umubiri w'ibanga wa kirisito ariwo mubare w'abagize itorero ry'umwami yesu kirisito ubu turiho mu gihe gikomeye cyane kandi cy'ubwiza kuruta ibindi bihe byose byabayeho aribwo harimo hasozwa ubuhanuzi bwo ku munsi wa nyuma kandi harimo haramenyekanishwa mu ntore z'imana mu gihe isekuruye reka komeza imfurukamunyemekaritina na karayibe ibyo birimo biramenyekanishwa n'umwuka wera anyuze muri malleika mesaje w'umwamiyesu christus twari duteze amatwi ubwiru bw'umwana w'intama afite amahemba arindwi ndetse n'amasaro arindwi kandi twumvise twebwe aho twisanze muri gahunda y'imana twisanze mu gihe gikomeye cyane kandi cy'ubwiza kuruta ibindi bihe byose byabayeho harimo hamagarwa hakusanyirizwa hamwe kandi dushyirwa mu gisekuru cyo rikomeza imfuruka ariho imbere mu mirimo ibangwa ya kirisito kandi turimo tunategurirwa guhindurwa no kuzamurwa niyo mpamvu aduha ngo ikimenyetso cya karindwi akadushyurira ubu ubwi ubwiru bwo kuza kwe nk'intare iyo umuryango wa yuda uda umwami abami kandi utwara abatware aje mu murimo we wo kurekarama kwaka no kwisubiza ibye ryari rirwe rikomeye cyane kuri gkondori kumwe nawe muri iri joro mbahamiriza abona ubuhamya ubwo ubwiru bw'umwana n'intama afite amahemba arindwi n'amaso arindwi uyu niwe mwana n'intama w’imana Yesu kirisito ari we ndetse intare yo mu muryango wa yuda icyami ya yesu christian mareka wisezerano ikabana na buri wese mu bimwe bwendetse ikanabana nanjye ubwange kandi akomeze kudukingurira gusobanukirwa kugira ngo dusobanukirwe buno bwira ubwose bw'ubwami bw'amajuru aribwo bwira ubw'ubwami bw'imana bujyanye n'uyu munsi wa nyuma bityo tubashe kwakira imigisha yose ya christian ndetse bityo duhindurwe tuzamurwe kuri uyu munsi wa nyuma aribwo ndetse we yagombaga agombaga kuba arimo atumenyesha bino bintu byose bigomba kubava bidatinze none se bari hehe b'abandi bagombaga kuba barimo bakira buno bumenyi bwa bino bintu byose bigomba kuba bidatinze dore turi hano muri amerika latina ndetse na karayibe hano muri ni hari itsinda rimwe ndetse no muri buri gihugu muri amerika latina hari buri tsinda ry'intore z'imana zumva ibintu bigomba kuba bidatinze kandi bityo bakakira ubumenyi bw'iyi gahunda y'imana yose ijyanye n'uyu munsi wa nyuma kandi bagategura guhindurwa no kuzamurwa muri kino kinogekerezo icyami imana imigisha kandi imana ibarinde vuba bidatinze twese duhindurwe tuzamurwe maze tujye mu birori by'ubukwe bw'umwana w'intama mu rugo rwa data wa twese wo mu ijuru mu izina ry'iteka ry'umwamiyesu kirisito amen na kandi amen icyamimana igakomeza kubaha imigisho amwese kandi mwese mugire ijoro ryiza bakundwa nshuti na bene data muteraniye hano namwe abakurikiranye kuri radiyo reka muri kano kanya mbere kumva asigane na revera migari bundazi marine kugira ngo abagezeho aderese na za telefone izo mushobora guhamagaraho kugira ngo muhabwe andi makonferanse ibindi biterane bifitanye isano n'ububwira bwo kuri uyu munsi wa nyuma bityo kugira ngo mwakire ubumenyi bwagutse burebana na gahunda y'imana yose ijyanye n’iki gihe n'ikigekerezo amakonferanse ndetse hariho ibiterane byanditswe mu bitabo ibyo byose kandi bitangirwa ubuntu murabiherwa ubuntu nuko rero nimuhamagare cyangwa se mwandike kuri izo aderese mugiye gihe kugezwaho na revera migueli bamudazi marine ndetse n'abifuza kuba mu materaniro n'ibiterane ahatangirwa ubutumwa bumeze nk'ubungubu ni aho mushobora kumva ibirebana n'ibi bintu byose rero baraza kubagezaho aderese z'aho mushobora kuba mwateranira ndetse bababwire n'iminsi hazaba harimo haba ibyo biterane bihari mu mavidewo icyaba imana ikabamugisha kandi imana ibarinde mwese hamwe namwe bakundwa inshuti mukurikirane kuri radiyo namwe muri hano reka mbasigane na revera migueli bimidazi marine kugira ngo abagezeho izo aderese